Nibaza ko byagenze neza. Nibaza ko tutabona carton rouge. Nago byari kuba facile kuri equipe adverse mais la football. Switching abyo ni ikibazo. Nago abaye anticipation entre le pour défenseur bacu kubegerageza gukupa course ya passide. Ne mpamvu na abaye yo manque ya marquage adutsindigite hanyuma imisifurire tubonye match irangira musanga umusifuzi Jano ndetse na head coach wawe Eric no kuri bench nabonaga muri kwiramanta ntabwo imisifurire uyu munsi yababandiye mbo nibaza ko imisifurire arbitre ne maître Diterre ahubwo nibaza ko ni nayo mpamvu namwe mpamura aha ni nayo mpamvu kamera ziba zihari ubwo na komiseri wabahari twe nacyo twamujijaho ubwo komiseri yamushe yamuhaye match ni igomba kumujija nge nacyo namujijaho ibyo yanyeretse ubwo nibwo bushobozi bwe cyangwa nibaza ko nta kindi narenza ariko umutoza match yanyu haba havuzwe byinshi ni Bugesera yobowe n'abafana ba APR bahoze muri APR bazwi ni Bugesera itari buze kugora APR ibyo bintu murabyumva ntangaruka bibagiraho mu gutegura match none nibaza ko yona amamirimiri y'abantu kuko nawe se faza ari nitwayitsinze kandi abo bayobozi nibo bari bahari nibaza ko na amamirimiri y'abantu nge nibaza ko ntago mbizi nibaza ko kudutsinda kwa APR ni nkuko n'indi kipe yose yadutsinda cyangwa ni nkuko natwe twatsinda buri ekipe ya n'indi yari yose faza ale twatsinze APR kandi abo bayobozi bavuga bari bahari nibaza ko rero ibyacu byo mu Rwanda byo rimwe na rimwe hari uburyo tuba tugomba kubyumva n'uburyo tuzabiha agaciro ntangaruka bibagiraho mu gutegura umukino wenda nk'abakinnyi bakaba batakaza concentration cyangwa se wenda bikabatera n'imbaraga defois ayo mamirimiri yabayeho akagera ku bakinnyi dutegura match birumvikana agomba kubafekta uretse nabo natwe ubwacu iyo wumvise ikintu nk'icyo ngicyo kigihuha nawe kuri personalite yawe uba ufite nibaza ko nawe hari ingaruka kikugiraho so nibaza ko rimwe na rimwe abantu babivuga rimwe na rimwe hari igihe byangiza personalite zacu cyangwa z'abakinnyi cyangwa z'abayobozi defa nk'iyo dutsinda nk'uwabivuze nawe byari ku ari mutangazamakuru yabivuze tugatsinda nawe nibaza ko byari kumugira nk'ikibazo ariko nimba yabivuze bikaba namwe situation ya match mwayirebaga nibaza ko nta kintu namwe mumaze mu mupira igihe kinini hari ibyo mamwe mwamubona mutavuga ngo ni abatoza cyangwa ni abakinnyi nibaza ko muhamuyibona